Reka twongere tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki ya mbere ukwezi ni ukwa gatanu umwaka n'ibihumbi bibiri na makumyabiri nine. Ngendi Patrick Maisha Magarambe Theodor Teowiriwe neza mwene amakuru n'amakuru meze neza. Itariki ndayikunda. Itariki umunsi w'abakozi w'umurimo. Ni umunsi w'abakozi. Mbonye pfiri yanyuze ku mazi. Hari abantu benshi bamwe bavuye mu ntara zitandukanye baje kwishimira uyu munsi. Naho umunsi nakoze ubukwe. Uswari narabyibagiwe. Imyaka ibaye cumi n'ine. Ubu nanjye harabura iminsi itatu. Ntuje itariki? Harabura iminsi itatu. Itariki enye z'ukwa gatanu bibiri na cumi na kane. Imyaka icumi. Iyi ni itariki ya mbere z'ukwa gatanu. Z'ukwa gatanu bibiri na cumi. Urumva turenda gusatira. Weho harimo ni ukuvuga ngo nugira kenzi tuzaza gufeta. Nugira kenzi tugomba gufeta. Ubwo se njyewe wicuza. Zaba ari jibiri. Njyewe wicumiza. Naragutumiye ntiwibagirwa. Birakureba. Oke nari ndagutumiye. Oke sawa ubwo. Ntacyo. Ariko nawe uzaza. Ya. Ya. Usizi rero. Ya. Umupaka na Bukavu. Se tubwira ubundi. Urugendo rwagenze neza. Rwagenze neza cyane. Nijoro twaguhamagaye turakubura. Nijoro nanjye nabonye ko mwambuze. Nari muri rwinshi. Oya, ruri mu nzira. Uriya muhanda wari mu nzira. Uriya muhanda dukoresha amasaha atanu. Ni kure cyane. Ni kure cyane. Ariko twari mu biganiro by'amahoro. Ya. Inzego zitandukanye. Inzego bwite za Leta. Tuza guhuza umurongo na Bujumbura. Tuza guhuza umurongo na Bukavu. Na Kamanyura, Manyura site ya Ntuze na Goma. Ariko hari ibiganiro biryoshye rwose. Abaturage nibareke abanyapolitiki inshingano zabo. Kuko abaturage tubana amahoro. Nibareke abasirikare inshingano zabo. Abasirikare barwana, abanyapolitiki bajye mu byabo. Ariko abaturage twebwe dukomeze ibyacu. Byari ibiganiro by'amahoro. Bivanga. Ugasanga n'abavugizi b'abanyapolitike bamwe. Nabo twabakomejeho. Cyane cyane mu baturanye icyo kintu cyagarutsweho. Yes. So reka dutangire ibiganiro byacu. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Ari nako abantu bose bakunda umurimo tubifuriza umunsi mwiza w'umurimo. Reka turebe Theo mu by'ukuri twinjire muri update. Reka twinjire muri update barakumbuye. Abantu bataza kutumerera nabi. Rubaya rero rubaya rubaya imirwano yabaye uyu munsi nubaraho ikiri kuba. Imboni zacu zitubereye hirya no hino mu kanya turaza kubagezaho amakuru y'intambara. Ikindi turaza kuza guhera mu mujyi wa Goma turebe ese mu by'ukuri umuturage uri kuva i Goma ari kuza avuga iki nyuma y'uko ubuyobozi bufashe ingamba y'uko bugiye guca iki akajagari k'imbunda zikomeje kugira gute zikomeje kugaragara mu mujyi wa Goma n'umutekano muke. Hari operasiyo yashyizweho nshaka ko tuza kugarukaho. Operasiyo yitwa Safisha Mujyi wa Goma. Iyo operasiyo rero ifata ubusa. Iriya operasiyo mu gitondo twabigarutseho mu kiganiro cya mu gitondo. Yes. Iriya operasiyo gufata ubusa kose ni uko abari kuyikora bari no kuyitegura nawe nawe batandukaniye nabo bari kurwanya baragenda bakajya gufata le personnes innocentes
bagize kandi bajya bafata nabaza rendo ni nabo bari gukora izi iyi operation gusafisha muzo byari kindi kintu nabibonyemo muri 2004 yego hari operation yigeze kuri Bukavu ngo Bukavu ville propre umugi utasukuye eh gaho icyo bashaka kuvuga donc une ville bagomba ku kwevakiwa ntekereza ko niki kintu Goma nubwo yakize ni operation safisha mugi wa Goma bifite isano bakaba bari kujijisha se no kujijisha nyine cyaba ari ikibazo so ni gutyo mu mugi wa Goma byitwaye mu mugi wa Goma mu byukuri ntabwo ari buri muntu wese uri kwisukira ngo apfe kujyayo ahubwo nuri kujyayo ari kujyayo afite ubwoba mbere ko tujya mu zindi territoire reka twamamaze gana societe ya Lomemo Tours and Transport noneho bagufitiye imodoka zo gukodesha nyinshi z'ubwoko butandukanye ari abantu benshi bamaze bambaza ati se nangahe jipe nangahe abandi bakambwira ati tubahereze nimero za telefone reka mbwire cameraman ahangaha turi ujye ushyiraho nimero za telefone byibuze kugira ngo babashe kugira gute kuzifata abantu benshi bari kumpamagara barimo baramamagara bakambwira bati rwose mutubwire bakorera hehe ese bakorera I Kigali ariko bakagira n'ama apartement hirya no hino mu gihugu bafite imodoka z'amoko atandukanye harimo za Toyota Vewiti Toyota TXL akabamo za Toyota Van akabamo za Hyundai akabamo ama Quaster byose bishyashya akabamo za safari cars akabamo ni imodoka z'ubwoko butandukanye n'ama pickup mu byukuri ushaka gukodesha guhera ku munsi umwe kugeza ku minsi igihumbi byose biremewe no kurenga igiciro kandi utasanga ahandi ikindi nanone ni company cyangwa se ni societe igira itya ikagukorera byose kuri ba mukerarugendo tubatembereza muri parike y'Akagera tukabatembereza muri parike y'Ibirunga tukabatembereza muri parike ya Nyungwe tukabatembereza muri parike ya Gishwati ndetse no mu nzuri za Gishwati aho hose turabatembereza ikindi nanone mu byukuri n'abantu ubona bashaka gushyiramo ikintu cy'umuco niba ukeneye umuco wo mu Bigogwe ukawubona umuco wo mu Mutara umuco wo mu Bugoyi umuco wo mu Kanage umuco wo ku Nkombo byose ni ibintu bashaka kugira ngo bagutembereze kandi banakwereka ibyo byose abakeneye ibindi bisobanuro mwahamagara ku kamenyetso ko guteranya 257 2 7 3 9 3 cyangwa se akamenyetso ko guteranya 257 8 15 11 54 1 ubundi asigaye muri Lomemo Tours and Transport mu byukuri umukiriya ni umwami icyo ushaka cyose bakikugezaho kandi ni mu biciro rwose bikunejeje teoreka dukomeze no muri Nyiragongo za ndege zipakira ibikoresho twaje kumenya ko zituruka muri Afurika y'Epfo zizana ibikoresho burya ngo ntabwo ari Kinshasa bya bidege arimo kimwe gisa n'ibara rya gisirikari akabazamo n'ikindi cy'umweru akabamo n'ikindi gifi gisa n'urugina yego icyo kibara rya gisirikari plane noneho n'uyu munsi nawe mbibona bimanuka bimaze icyumweru bimena so bari kuzana ibikoresho bitandukanye birimo amasasu birimo amakompora birimo imbunda inini n'intoya iki cyumweru dushobora kwibera mu cyumweru cy'imirwano hano hafi idasanzwe kuko uri kubara wareba muvuma ziri kubera hano haruguru mu munigi na za kibati ukazamuka
icyo kibaya cyose uri kujya uhareba ukabonamo intambara n'imyiteguro so tubibutse ko kugeza amagingo ya ngaya umujyi wa Goma usigaranye kino kibaya cyonyine wenda ni ibyo tuza kuza kugarukaho mu kanya tuve muri Nyiragongo ubu ngubu twavuga ko hari umutekano kuko nta mirwano irimo kuhabera tugiye muri teritwari ya Rucuru nge ubushize navuze ko FARDC yinyemerera tuzajya gukavaringa inkuru muri eneho zabo twahamagaye lieutenant colonel afande Njike Kaiko yes atubwira nabi cyane atubwira ngo nta burenganzira dufite bwo kukandagira muri Congo wagira ngo isi nibo bayiremye urumva ndashya ndavuga ati okay nta kibazo ubushize wabonye ko twamuhamagaye hano kuri mikoro akadutuka ubundi aradukupa twamagaye muya yaratubwira ngo tetwa ubu rero njye nihamagariye afande wiri nisabira kuzigirayo ngo ntegereje iki igisubizo urumva tuzagenda niba twemerera tuzajya kwiganira n'abaturage turi uburyo ubuzima babayemo niba bishimye cyangwa niba bababaye ariko gusa sinibaza ko tuzasanga bababaye kuko bafite umutekano gusa bakora ruriya rugendo nta mutekano bafite aha ubwo ikiriho rero ni iki reka dutegereze gusa muri Rucuru ahantu umuntu yavuga ko ari très dangereux muri Rucuru ni Rwindi kariya gace ka Kanyabayonga hariyo umusozi nibagiye kuntu bawita muremure ni umusozi muremure cyane ariko ntiyawita muremure oya ntabwo yitwa muremure ahubwo hari undi musozi wa muremure turi buze kuza kugarukaho mu kanya uri hafi ya Rubaya na Ngungu kariya gace naje kwiga kariya gace neza nsanga FARDC iri gufata ibikoresho byayo bimwe byayo bimwe ndabiremereye ikabijyana kuri uwo musozi wo ni umusozi uri hejuru awe mu 23 iri ni imisozi iri hasi ariko hagati hakabamo ikibaya ni ukuvuga ngo FARDC iri gushakisha uburyo yashyira ibibunda kuri kiriya gisozi none igahita ipirona hehe sa Rwindi ku buryo mu 23 kubona ubw'inyagamburiro bigorana ariko ikiriho ni iki reka dusabe abaturage ba Kanyabayonga nabo ntago borohewe barimo baratabaza bitewe n'abasirikari benshi ngo baronze muri uriya mujyi barimo barafata abana ku ngufu abakobwa uduhene barimo baratwara iki urumva mbese nabo nta mutekano bafite ariho twaganira ariko kubwira ati natwe ibihe twagiraga amahirwe bakatubohora nka Rubaya uri buka Rubaya mu minsi yashize byagenze gute nta mamesaje baduhaga urabyibuka ndabyibuka ubu Kanyabayonga nayo iri kurira kubera guhohoterwa yes barifuza ko mu 23 yajya kubacungura nabo ubwo ze nigira Kanyabayonga izaba yerekeje muri Grano zabika na zabunya hiza yageze muri Rubero tayari so icyo gisozi rero nicyo bari kurunda abasirikari ari nabo bari kugira gutekegamye Kanyabayonga ari nacyo abasirikari kujya bavaho bakajya guhohotera abaturage tusabe mu 23 nabo ujya kubacungura ushize twatabarije ba Rubaya none diru yaciyemo nuko bari kubesha ngo bongeye kuhafata n'abagerageje kuza ibyo babonye babuye n'urufa gusenya hari umu FDL yari witwa Ariteze rwose mbabarire muvuge ni wa muntu uhora we acyatsa n'ubu ngubu ari kwandika agira gute na wa wundi perezida Tshisekedi yashimye mu itande w'umurundi Micombero ariko Micombero we ntabwo yigeze avuga ko Rubaya bayisubiranye ahubwo ari kucyatsa avuga ngo bahohoteye ikiremwa muntu ventura kirabyora abagore kiragira gute nta bigaragaza ikibaza aba batipe bafite ikihe kibazo ufite Micombero afite ikibazo mu mutwe we
urajya kubeshya abanyekongo sibyo Theo ubwo umunyakinshasa azabyaki azabisanira hejuru kuko muri este nta nyungu afite zigaragara ariko mayinyemerera kantu kamwe ejo ndi mu karere ka Rusizi hafi y'ibukavu nakumvaga bari kuganira na kuri TV1 na bakensi no nza kuvugana n'umuntu uri Rubaya aravuga ngo nuko M23 ikiri mu rwego rw'abo bita Le Rebelle ngo operasiyo bayemo ngo yakagombye kuba operasiyo yandi ku mateka y'isi nkuko ubu bitaro bidasanzwe muri make utarumvise icyo kiganiro byagenze gute mu minota itanu iyo operasiyo Je suis un peu plus de temps. Ahagana mu masaha yine numvisemo ndavuga ati kandi mu gitondo manza ari bubyuke intambara kuko nabyumvagamo sinzi nanjye ukuntu byaje kandi nawe nabikubwiyeho nanjye narayimbirota ndakubwira ati nyamara ndi kumva intambara iri kunurira mu nuza muri njye saa kumi nari nakangutse mesaje ya mbere ati ati turumva umunyarubaya nawe wampamaga nawe wanyoreje mesaje kuko na netiwaka ziragorana netiwaka zariya ziragorana cyane aba aratangiye ngo yewe ngo amasasu aratangiye amasasu atangiriye he mu Rubaya ko nta M23 ihari ahantu iri ko ari ku butama niyo kugatama ari ku butama bamwe bayita kugatama abandi ku butama urumva ahandi bari mu mashagi ahandi hari hariya za Kagundu harimo ibirometero ntabwo biri munsi yanga bitanu cyangwa bitandatu ariko ni byinshi n'amatanda ni leta ari hafite ariko nibaza uburyo bavuye ahantu bita Kagundu bakagera i Karongi bakazamuka rya ntare ribe rya ntare bakagera mu gikuru cyo kwa Gayizi jenerali Gayizi nanjye ubwanjye byahise bigira gute bintera kwibaza se abantu banyuze hehe abanyarubaya bo bari bari kuvuga bati mu by'ukuri FRDC yatunguwe bazarendu banyatura batunguwe abarundi batunguwe ngo abasirikare ibihumbi bitari munsi ya makumyabiri niko bivugiraga ni nka bitatu makumyabiri byari mu gice cyo hirya za Ngongo hari numva nanjye ariko babivuga ariko sinigeze mbabara noneho bajya kumva isasu urumva ko abaturutse iyo hirya mu by'ukuri ubaza inzira banyuzemo baturutse aho bita za Mema barazamukana muri iyo misozi bagera he ntahantu hari ibirometero bitari munsi ya bitanu cyangwa bine n'uri kicaro kibaza abantu bagezeyo bate kandi abo bantu bose turi kuvuga muri utwo dusozi ni leta yari ihari nta shyamba rihari wenda ngo bagiye bakikira ishyamba ni inzuri z'inka ni ibikuyu ni wa handi abantu bakakubwira bati iyo umuntu akurusha takitiki abakurusha insinzi yaba mu mupira w'amaguru yaba muri politiki yaba mu mirwano abaturage bo baratunguwe bumva amasasu hakurya bumva amasasu hakuno batangira kwiviramo barahunga baragenda kugeza uyu munsi rero iriya operationi uretse ababikoze bo ubwabo nta wundi wabwira ngo nasobanure mu by'ukuri operasiyo uko yagenze ngo ayikubwire hari abarundi imirambo abantu bitwa abarundi ingabo z'u Burundi ziri mu kaga abantu bitwa ingabo z'u Burundi pe bari mu kaga uko urebye ejo sinagenda ngo niyandagaze hariya ngo mvuge ngo mubare ngo abapfuye ni bangahe ariko amakuru ndi gukura hariya abagiye batoragura imirambo hapfuye abarundi benshi nako ingabo z'u Burundi nyinshi
Nezo numva niba hapfuye imiba imirambo babonye abasirikare b'u Burundi yonyine irenga 45 nako 50 abo nabo babonye abagiye bagwa mu nzira se cyangwa abagiye baba inkomere zingana gute fate FRDC fate abazalendo nduva ngo rubaya abazalendo ngo bashize rubaya barabatunguye nta kindi bagombaga gukora bari bazi kujyagira bamwe bumvaga ko bari byuke bajya gutsimba si bo ari formation si imipanga ariko ari amakuru ndi kumva shobora kuba nabo ubwabo basubiranyemo kuko hano ku cyombo umubyeyi mwiza ari ibintu nabonye hano umuntu arambwira ati bashobora kuba bageze hirya bakatangira ati niwe utanze rubaya n'undi ati niwe utanze rubaya kanze nkumvishe ukurebye ukuntu bashwanaga kunuza ku cyombo urebye ukuntu bashwanaga ku cyombo uhita ubona yuko umuntu wamaye amakuru bishoboka birashoboka cyane kandebe ndetse wumve wumve neza ukurikire wumve neza nakanumise ku cyombo urambwira ngo ngende nende wapi ku rugamba uyu ni komanda wenda nubwo ari kuzamo amajwi y'abangaba ni mu rubaya hariya mu mujyi hakurya niwe bari kurasira hariya kwa gayizi ni kuri iyi nzu ni kuri uyu musozi kuri iyi nzu undi anamubwira ati wazamuka undi amubwira ati nende wapi ku rugamba tayari iyo abaje kugira guta gutya biba birangiye noneho umuntu yambwiye ngo bageze imbere ngo aravuga ati niwe utanze rubaya n'undi ati niwe utanze rubaya n'undi batangira kurasa gusa numbaze wenda niba ari abapfuye cyangwa bakomeretse ariko ni gutyo byagenze uza kandi gashya numvise perezida Tshisekedi ari mu Bufaransa nabuze mbona gukurikirana disikuru ye cyane yahamagaye perezida w'u Burundi Ndayishimiye numvise ko rubaya bikomeye none aha ngaha rubaya ivamo nawe uvamo utaha iwanyu hari sheni Burundi nabyumvagaho ari kuvugisha umuntu amakuru ngo bakuye ahantu hakomeye cyane umutipe ivamo aramubwira ati nzave mu Bufaransa ntakikumva aho ngaho umaze iki waje unyizeza ko n'urutivu uzavanamo Masisi na Rutsiro na Nyiragongo none na Rubaya na Rubaya urayitanze abakoloneli b'abakongomani bo muri FARDC bati rero ntabwo tubyumva aba Barundi n'Abanyarwanda bose ni bamwe kubaye bita Abanyarwanda sibyo Abarundi na M23 mwese muri bamwe kubera ko EDAEL n'urwo rurimi rwanyu muvugane rumwe amajwi nari mfite hano abivuga ni ibyo mbivuze kuri rusanishe n'iki kintu umaze kuvuga kivuga ko nyuma y'iriya mirwano habaye kwitana ba mwana habaye ipfunwe habaye mu gusubiranamo kugeza n'uyu munsi nibyo birimo sibyo hanyuma se wenda nsoza kukubaza kuko ejo warakurikiranye cyane hari amakuru numvise ko mu gace ka Sake bo bibwiye ko M23 yose yagiye rubaya kurwana barishobora baragenda bagezeyo M23 ngo bayisome niko byagenze ibyo ari byo byose hagarutse ingerere kuko bajyanye uburakari bwinshi bariyahura ngo bari bazi yuko M23 yose ngo yagiye rubaya kurwana bishyizemo ko ari abantu bake
badashobora kuba kubera hamwe kubera icyarimwe muri turiya duce. Numva Theo ntabwo yari yamenye situation uko yagenze, dukomeze tugakomeza. Uyu munsi rero bimeze bite? Uyu munsi rero ni ukuvuga ngo tuba tukiriza Rwindi cyagiye mu kanya Rwindi kugeza amagingo yanga uretse utuntu dutera ushuma tugenda tuhagaragara, gusa naho hari ibimenyetso by'uko bashobora kurwana intambara ikomeye kandi by'udutera ushuma. Hari ibimenyetso ko bashobora kugira gute gukozanyaho kurwana, apana gukozanyaho kurwana nyakurwana. Reka twinjire muri ya teritwari kabuhariwe, teritwari idashobora kwira nta sasu rivuze. Kwira nta sasu rivuze ni inkuru, ni igitangaza. Nyuma ya rubaya twagarukagaho M23 ejo yari yafungiye hariya ku buporo. Rumva Theo, ubwo rero uyu munsi nanone abandi baje abandi bari bahunze rubaye FARDC Nyatura Abarundi n'iki byose. Avuze ati rero burya ntago twapfa kureka rubaya gutya ngo bamenye ko tutarwanye, reka tubongere tujye kuyanyanyaza turebe. Ariko se ubundi umuntu wagukuye ahantu akakwirukansa hari byakora gukora repuri strategique mu gihe cy'amasaha? Yagukuye mu mujyi muri Arubaye nabo byapfa kumvika. Bagize batya rero barakuzira baturuka hirya za cyuge mu gitondo baraza barakuzira na za cyuge ngoba kuhagera abandi basanga babiteguye po ari amakuru bamwe ari kugenda bambaza ngo mutayomba ngo koko yapfuye. Ayo makuru ntabwo turayamenya, gusa uyu munsi bavugaga ko yawe ngo yagwemerwa n'uyu munsi, gusa uyu munsi barwanye. Barwanye noneho mu kurwana bari baje ariya ku buporo bazamuka naho bitazaka Kanyenzuki no ku Kanyaru bagarukira aho bita Ikarunga Ikanunga na Karunga. Urumva ba oya anga ni ndi operation injiyemo, ahubwo baje gutera muri kano gace babirukaho babarenza aho bita muri Mururu babirukaho. Nanone urumva ko bari bagarutse bambuka Nyabirehe barabambutsa babagezera niba ari ibihura. Abantu batwihanganire ni amazina turi kuvuga, niba turi kuyavuga nabi nta kundi batwihanganire. Barabirukansa babageza aho bita Ikiruri hafi ya za Runigi mu gitondo rero niho amasasu yarakivugira. Ariko ubu ngubu ngo za Runigi amasasu tayari yamaze kugira gute guceceka. Urumva ko barimo barabirukansa berekeza abamwe barimo bakumbwira ati ngo bashobora kuba bari berekeza za Gatoyi. Iyo ngiyo tuno duce nta umenya ahantu hose icyarimwe. Urumva so ngayo nguko uko bimeze mu kanya. Bamwe mu baturage twaganiriye nabo batubwiraga yuko hejuru kuri antene bahumvaga amasasu bigaragare ko ari defense z'Abarundi zari zitarahava. Ibyo byose ashobora kuba bari kurwana na M23 kuri antene yo mu Imufunzi hejuru y'ingungu gutya. Bamwe twavugaga ko wenda M23 iri kuri antene, ariko ntabwo ari kuri antene neza kuko niho bari bagiye bari babateye nabo bagiye gukurikirana bari aba bateye baturutse kuri iriya antene. Gusa bari hafi aho ngaho, gusa muri aya masaha network ni ikibazo kumenya niba bafashe kuri antene hose, kuko antene yegamiye ingungu ubu yireba hasi. Aya n'umuturage twaganiye nawe ngo atanyereke anyereka video call ubureba ingungu hasi neza cyane. So turaza kuza gukurikirana
tuze kumenya uko byagenze mu makuru y'ejo dushobora kubibagezaho. Yes. Theo ngongira fashwa. Urumva bidutwaye umwanya kujya ngo tumenye amakuru bitewe na connection iri hariya tubaza abantu batandukanye. Mu byukuri mu kanya twavugaga yuko bari kurwandira aho bita imufunzi kuri antenne, abandi bagiye baturuka aho bita za Rusekera, abandi baturuka aho bita Rwabigugu, Lieutenant General Mayanga wari ahangaho bita Ruzirantaka, ubwo urugamba ruramunaniye. Urugamba ruramunaniye niwe wari ukomandinga urugamba. Urugamba ruramunaniye. Ni nyuma y'uko twavugaga yuko ngungu ishobora kujya mu byago ifashwe mu kanya saa kumi n'imwe na mirongo itatu hagati ya saa kumi n'imwe na mirongo itatu cyangwa na mirongo itanu mu gihe turi saa kumi n'ebyiri n'iminota cumi n'ine. Ingungu amaze gufatwa n'abarwanyi ba M makumyabiri na gatatu ndetse si wo honyine kuko na Murambi nayo yamaze gufatwa n'abarwanyi ba M makumyabiri na gatatu na za Rusekera hose na Rwabigugu mu Basango. So kugeza amagingo aya ngaya operasiyo y'uburyo ngungu yafashwe n'ahantu abasirikare ba M makumyabiri na gatatu bagiye banyura turayigarukaho mu gitondo. Ariko banzo umva ingungu iri he? Ingungu ni iki kintu ingungu iravugwa cyane? Ingungu impamvu ivugwa cyane ni uko FRDC yari yarahongereye imbaraga cyane n'ingabo z'u Burundi n'abazalendo. Urumva ko ni nawo Mayanga yari za Ruziranaka. Ni ukuvuga ngo hariya ngungu yari base arrière ya FRDC ku buryo ni alarinye na Rubaya. Urumva ko bari barashyize igisirikare, ejo bundi twavugaga yuko bari kurunda abasirikare benshi. Wumvise na mu maudio bamwe mu baturage bavuga ko ngungu honyine hari abasirikare barenga ibihumbi makumyabiri, noneho Rubaya nayo ikagira ibindi bihumbi bitatu. So ngungu ikindi nanone M makumyabiri na gatatu mu kanya nibwo mbonye Lieutenant Colonel Wiringoma avuga ko ku bw'amahirwe bacitse bamwe mu batutsi bacitse ya mihoro ya ryaga rubyiruko rw'i Burundi rwitwa Imbonerakure bari barohereje muri kariya gace kujya gutsemba iki Abatutsi. So ubu none aha ngaha nuvuga ngo yanze avuga ati makumyabiri na gatatu muri gahunda yihaye yo kubohora iki abarengana. Ubu nuvuga ngo bafashe Rubaya, ngungu rero nayo yarimo Abatutsi benshi n'abandi batavuga kimwe batavuga rumwe n'aba extremiste. Nuvuga ngo iyo jenoside aho yari kubera muri ibyo bice Rubaya na Ngungu na biriya bice bya za Ruzirantaka na Murambi. So kugeza amagingo aya ngaya rero Ngungu imaze kuba tombe wa mugani w'abantu bavuga ngo tombe. Ikindi hari drone ya FRDC yahanuwe na M makumyabiri na gatatu yashakishaga amakuru. Andi makuru ku buryo burambuye tuzayabagezaho ku munsi w'ejo. Aha ngaha turimo turareba ese kugera kuri antene ubundi bariya baturutse mu majagi byashoboka ko no mu rwiririza niko numvaga bavuga rwiririza majagi byashoboka ko bo ubwabo bahita bakuramo ngungu cyangwa hari abandi kuko abaturage batubwiye ko hari abandi babonye bari kuzamuka. Yes. Baturutse aho bita mu Kanyenzuki bakomeza Kanyaru bagarukira Ikarunga Ikarunga yego ngo bashakaga umusozi wa muremure kuri Soneke. Umusozi wa muremure ndumva wegamiye ngungu. Uyu musozi wa muremure wahagutanze yahita gushushubika naho bita ingungu neza cyane nta nicyo waba ukimaze. Urumva abandi baturutse hasi za oya mu rwiririza ni hasi ujya za Murambi niba ntibeshye. Izo ngo baturutse aho ngaho abandi bagaturuka hejuru iyo ngiyo uzi ngo hari ijambo burya ifite ariya muri ngungu ntibishoboka. Gusa mu gitondo byo ngo abasirikare bamwe bandi banyabwoba baba FRDC bagize gute bahoze biruka ikibuno mpamaguru mureke twigendere. Urumva rero ni gutya ibintu bimeze muri kariya gace ka Masisi ya operasiyo y'iminsi ine cyangwa itanu irakomeje
kandi mu byukuri ibintu nibikomeza gutya umujyi wa Goma none urabugiye mu kaga totari neza izo niba baragufata bamaze gufata ari azamurambi bagakomeza aho bita mu gasakera iyo hirya izo niba zajyana za ntumbi nase umusirikari wa FDS azasigara iminova iminova bizaba birangiye so ni gutyo bimeze rero minova niramuka nayo FDS yitakaje ubwo nyamanje ndi kubona gomera ibwikuremo ahubwo se bazanyuranye none ubu ngubu uko byasambye burundu icyo kibazo iyo ndegera uburyo igigwa igahita iceceka barayizanye kugira ngo bereke abakongomani yuko bari mu kazi kandi itarenga hariya n'umutaru so ngayo nguko ngibyo ibyo muri Nord Kivu muri territoire zose zirimo ziberamo imirwano hagati ya M23 na FRDC isake uyu munsi twabuze abantu baho gusa iyo aza kubera intambara tuba twanabimenye cyane tuba twabimenye gana ivuriro Prime Habo Clinic asigaye wivuze indwara zitandukanye dukoresha imiti yaturutse ku mugabane wa Aziya mu Bushinwa muri Malaysia mu Buhinde no muri Philippines ni imiti ikozwe mu bimera bitavangiye noneho ivura indwara zitandukanye harimo diabete harimo umuvuduko w'amaraso harimo n'ibindi byinshi ukeneye ibindi bisobanuro rero ushobora guhamagara muganga kuri 07 789 0576 ivuriro riri hariya mu mujyi wa Rubavu ku muhanda w'amadepo hari n'abatangiye gutanga ubuhamya ko bakiri kuri arete yego wambaye ubuhamya wawu ya ni hariya ku muhanda w'amadepo kuri arete ni imwe ihari tureba hakurya hafasi ubabona etaje iriho ibirango bya Prime Herbal Clinic Theo twanyarukira muri side murakoze muri sud Kivu ikomeje kuvugwa ni ingabo za MONUSCO zitakihabarijwe sud Kivu yose gusa ntibivuze ko zitakihabarijwe guhera ku itariki ya mbere zasoje manda zabo batangaje ko mu bice byose aho zari ziri zicunga umutekano bagiye kuhasiga FRDC izisigaye n'ubundi umuryango w'abibumbye uracyakorera muri Congo za zindi zibarinda zimwe zibarinda Bintu Keita yanatangaje ko nibababona ntibakumve ko kimbi ya mishyu yabazanye kurinda ubwo rero agiye gukurikirana n'Uru Kivu nakurikiraho Kinshasa bibe birarangiye hanyuma mu Minembwe mu gace kitwa Irebera Irebera ni harahonye mu Minembwe ukazamuka mu Gahwera iyo misozi ukiva mu mugezi witwa Ganja ukitwa mu Gashasha na Rukombe ukongera ugasa ukasa ibumoso aho nitwa Irebera kwa Barita ahantu hari interahamwe n'abamayimayi benshi cyane ariko ejo ntibasubiranyemo za mayimayi ubwabo ni ubwoko mayimayi yo mu bwoko bw'abanyindu na mayimayi yo mu bwoko bw'abapfuye basubiranyemo gusa babihinduye ngo bapfuye abakobwa ariko ni umwuka mubi uri hagati ya za mayimayi kuva mbere ngo hapfuyemo abantu bane ku bamayimayi bose ikindi twavuga muri sud Kivu nuko n'ubundi ingabo z'abarundi zikomeje kugaragara cyane hariya mu Ukraine de la Rusizi n'uyu munsi zishobora kuba ngo zabutse aho zizamuka zikarenga Nyangezi ziri Bukavu zikomeza zizaza za Minova birumvikana nk'ibyo ko zije gusimbura izo zaraheze kubita ibirwaya cyangwa ntituzi ko bizagenda
tugiye muri Congo muri rusange ituri yakomeje abantu bakomeje kwicwa na Beni na Sendikoteko bya bindi bintu nk'ibyo ngibyo hanyuma hari Senko Kinshasa ubu twageze Kinshasa iyi Senko ni ihuriro ry'abepiskopi gatolika muri Congo ubu wari uzi ko hashize iminsi hafi ibiri ubushinjacyaha bwa Repubulika ya Congo butumije Fridolin Mbongo Kardinale akaba ari nawe arisheveki w'umujyi wa Kinshasa bamutumije ngo aze kwisobanura ku magambo menshi ngo amaze iminsi avuga kwangisha abantu mu butegetsi kugira gute kugumura abaturage muri aka kanya rero amaze kubona itangazo rya Senko bavuga ngo inyariye adramatize nta gitangaza twavuze cyadushora mu kiko bisobanuye ibintu byinshi cyane wenda muri komantere twazaje kubigarukaho bigaragara ko wenda aryitaba ntiyitaba ese niyitaba bizagenda bite abanyamategeko bacu bari batwemera ikiganiro ariko ntabwo baraboneka ku murongo wa telefoni muri make nayo ngayo ubundi mu gace ka Mirembe n'amahoro Lele, Mayo Plato byacitse twumvise gusa hari n'inkuru zitangaje aho umusinzi wavuye mu gace ka n'indege yari yagurutse Bujimayi ishaka kugenda haza kwinjira nk'umusinzi ngo yari afite icupa rya whisky atangira gusagarira abantu bose abagenzi bose barikanga bati n'iterabwoba ubwo yari imaze kugera mu kirere igikuje Kinshasa yongeye gusubirayo ikibuga cy'indege bamutipe baramufuta hari inkuru rero tutamenye yabereye igomba ku cyumweru sinzi niba wabibonye aho umupasiteri ufite twayivuze ya ni ibyo ngibyo rero gusa twatubwiye kubabwira ko ari umupasiteri wayobeje bakirisitu ngo isi irashira baragenda ubu baje bagiye gushya bagiye kubafatira kure ngo bagiye gushya ngo bagiye gushya imperuka irabaye aba rero bahunze baje kubafata hirya hajya na Warikare Bunyakiri ngo bameze nk'i asa n'umubigize nk'ibigori kaho icyo ntamenye ahubwo ni icyo ngicyo kuko bari baba banabashakishaga ngo babafashije ahitwa iyo hirya Bunyakiri ngo basa n'ababigize ibigori abana ba mama iki nta bagabo bari barimo na ya twakwinjira kwa makuru na Kisekedi maisha rero iki nicyo kugira ngo nyine tugiye kuza kugerageza kugira icyo tubivugaho tuze no kumva na komantere ibyo muzatubwiza perezida Kisekedi agize atya nk'uko bisanzwe agiye i Burayi tuzi mugihe umufaransa tugiye kumva twumva ari mu Budage yego uri mu Budage ibyo bavuze twabivuzeho nta n'ikintu cy'umutekano muri Congo mu Budage burya bavuze cyane buriya shasiriye wabo bahuye akomereje mu Bufaransa ibyo twumvise ibyo byabereye ahagaragara muri conference de presse ibi bintu Kisekedi yongeye kubyutsa wabona agasa n'abacitse intege bakitwa uburwayi bakitwa iki ariko yongeye kubyutsa umutwe bihetse iki kurwara ni kimwe duhakana ko yarwaye ariko nanone ari gusubira aho yabanjirije ndakeka mu Bufaransa yari inshuro ya kabiri ya gatatu ku bwa mbere yarajya agera kwa perezida Macron biranga Macron azi Kinshasa bigeraho avayo umwuka utameze neza ejo bundi arongera amusanga i Kinshasa ubushize twabonaga bamagana ambasade y'Ubufaransa ngo Ubufaransa bushyigikiye M23 ikindi twagiye tubona Ubufaransa bugerageza kuvuga yuko atakwiriye gukorana na FDLR
kuko mu gitondo twabyutse tuvuga kuri iki kibazo ariko ntabwo twakinjiyemo in deep twakinyuze hejuru buriya ari ikintu bita kuyobya uburari erega buriya kuriya kubona ubufaransa bufite intumwa i Kigali kubona biriya bihugu bikomeye bifite intumwa i Kigali ntago byamunejeje harimo ingingo zigera kuri eshatu iya mbere akimara kumva les invités yesa arwara umutima bamujyana ku bitaro kabiri tugiye ku ingingo ya mbere ugira ngo byaramushimishije kubona abo abakagombye kumufasha bari basanzwe banafatanya kuko ibihugu bibiri ni byinshi Malawi n'itarakandagiye Tanzania South Africa habaye mu rwikango abona delegation y'Ubufaransa abona delegation ya Amerika abona delegation ya Czech Republic abona amadelegation menshi n'abaperezida benshi kiriya kintu cyaramuriye yaravuga ati yewe kenza nyamora njya kurega umuntu w'umugabo none nabo nagiye kurega ndi kubona nabo batangiye gushyigikira wibuke ko ahantu henshi yagiye agera bamubwiraga bati reka gukorana n'iki na FDR urabyibuka neza yuko ari igihe bivuyemo ubita General Major Afande Ekenge Sylvain Ekenge siko yitwa byageze igihe aravuga ngo umusirikari wese wa FARDC tuzabona tukanumva akorana na FDR tuzagira dute azahanwa bikomeye ariko se sibwo barushijeho kongera kugira gute gukorana nayo yego none ni ukuvuga ngo kari akantu kugira ngo bagaragaze ko badakorana na FDR ariko hari abari bari babwiye ni biriya bihugu bwira ati ibibazo bya hariya ikibazo si u Rwanda ahubwo ni mwebwe mwiteza iki ibibazo urumva gusubirayo rero ni nko kujya gutakamba gutakamba avuga ati nyaboneka ni buriya Macron yaramusubije mu by'ukuri yaramusubije aramubwira ati wajya kurandura imitwe yitwaje intwaro iri hariya nibikora uzareba yuko na M23 nayo itazagira gute itazarambika imbunda hasi uzabona yamubwiye se yarakanumva ugeze aho ikintu cyajyanye uyu perezida Tshisekedi mu Bufaransa muri Paris ni ikintu kimwe uzi ko bavuye Kinshasa basa n'abashwanya ndetse bashwanya no kuri pano amutunga urutoki kubera ko yaramubwije ukuri bituma amakuru asa n'uwivumbuye aza mu kantu k'akahoteli k'abafaransa bajya babyina imico ari kumwe n'uriya muhanzi sinzi uko ari we ari umuhanzi bari kumwe iyo ari Fally Ipupa agira nuko ikinyarwanda cyose batakizanye yasabye imbabazi menya ko amakuru wagize undi sinagufata neza sibyo Tshisekedi amaze gukora amakuru biriya bishoboke ko hari ibihugu byamweretse ko hari indisipurine yari amaze iminsi yumva afite esprit de culpabilité afite ibyo yishinje ajya mu Bufaransa rero bariyungana amakuru barangije mu itangazamakuru sinzi niba ari igifaransa gisigaye kigoye cyane ngewe mu by'ukuri ibyo ibitangazamakuru byagiye bisohora na za BBC ntabwo nemezanye nabyo ku zihe mpamvu bagiye basohora gusa akantu k'extrait gato cyane Macron ngo yavuze ngo ingabo z'u Rwanda ngo zigomba kuva hariya wumvise
kujya gusaba imbabazi akerekezamo na cya kibazo atigeze akemura
bakimubaza ku Rwanda rwo FDL irahari ejo rutundura gakana gacha kase ari ubuse ko yavuze ngo responsibility z'u Rwanda ubushize yarazo ku FDL irahari ibaze umunyapolitiki umuvugizi wa FRDC Jean Major Rutundura nako ekenge muri kya kigano cya 30 ça suffit yaravuze ngo ikosa ryabaye nuko bemereye XFAR kwinjira muri Congo n'ibibunda byabo byose niyo bibambure Mekisekedi yarabigarutse none arahinduka aragaragaza iki Mekisekedi yaraye abigarutseho nuko binjiye n'imbunda kibazi bahaka uyu munsi baragazifite ariko yinka neza imbunda binjiranye 94 iyo mbunda irasite izisigaye uyu munsi bari kurasisha n'ibifaro FDL baze yawe nande ayo mahanga niba yarabinjije yaranagarutse ajya kubarwanya uyu munsi ko turi kumva umusidi kivu ngo basezeye baratashye bajyanye iyo raporo byarabananiye so aho ngaho noneho twagarukaga ariya kuri makro ubwo ni ubusesenguzi bwa ndi wavuze ni bumwe ubu ni ubundi bwa kabiri ari nabyo twagarutseho mu gitondo ese wari kujya kuregera Simitara ruyo mu Faransa si bo ba protéger XFAR bakayigeza kumugunga bana bakereya zone bakanakereya ibintu bya zone dako n'ibiki byose bakereya ese bahita yote igikongo ronanduze muri ni zone turquoise zone turquoise yego kugira ngo babaprotege yego bara baprotege bakunye kwica abatutsi yego bara baprotege banyura ku mupaka wa Rusizi banyura ku mupaka wa ki kumupaka wa grande barrière petite barrière ni iki byose yego yes uyu munsi se aziko makuru iyo senaro yatayizi urumva icyo makuru yakora ni iki nime icyo yavuga ni iki nawe ubwo arabyemera ko bakoze amakosa yabise je considère Rwanda yego ubwa mbere president wa France avugirije yego sibyo ubwa mbere bavugirije yego bavuga ngo bakoze genocide les génocidaires rwandais nyuma niyo jambo makuru yakoresheje uyu nawe bati barambutse icya mbere hano uzi ikibazo gihari gikomeye ubufaransa niba mu mateka yabwo bwaragize ipfunwe nuko bwarashyigikiye leta ya Habyarimana kugera ku mugambi wa jenoside yakorewe abatutsi uyu munsi rero kwibesha ngo makuru sibyo M23 ifashe ingungu. Iyo ni inguru igaragaza. Ku isaha kanga. Ahagana ku isaha ya saa 11 n'iminota 40 ngungu centre Murambi nibwo ifashwe. N'undi twari twabuze network ariko ni umuturage uriyo unyandikiye. Reka turaza kuza gukurikirana ariko ngungu ishobora kuba ifashwe na Murambi ese buriya amasisi yose aracyaraga ariko ahari aho bari barafashe mbere bamaze kuyigarura presque hose baranarengesha aha tubanze twumve niba koko ari byo telefona niyo mpamvu Theo mu by'ukuri Perezida Macron sinibaza yuko hari ikindi yagombaga gusubiza Perezida Tshisekedi kuko amateka arayazi nawe ubwirwa asaba imbabazi kubwo ku byo FDL yagiye ikora kera ikitwa XFAR harimo n'interahamwe ahari uyu munsi nta kintu yagombaga kuba yafasha Tshisekedi uretse kumubwira ari amagambo ikindi nanone nuko mu by'ukuri kuvuga ngo wenda ngo Ubufaransa niki nta kiguri kibazo cya FDL uburasirazuba bugira amahoro si icyo ngicyo nta kindi reka tubashimire Jeraraza tuzamukoresha ejo ngire reka tumubikire ejo yego kugira ngo abanza biteguje neza aha icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi gana urubuga remittance.com aho ushobora kugura umuriro w'amashanyarazi uri Rwotamasimbi ukagurira umuntu uri mu Rwanda ukoresheje visa card na smart card ikindi nanone ushobora kugura airtime ukayigurira umuntu uri mu Rwanda
ukoresheje ubwo buryo ushobora kugura umuriro w'amashanyarazi nanone na abonnement start time ndetse na no kwishyura imisoro ya Rwanda Revenue uri hanze mu byukuri kugira ngo umenye iriya systeme ushobora kujya hariya twandika nimero za telefone ku rubuga rwacu warangiza ukamanuka hasi muri niki ugakirika wamara gukirika ukinjira muri systeme reka tubashimire nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose mwakurikiranye iki kiganiro nshimira mugenzi wanjye Magarambe Theodore wakoze Theo nanone dushimire uri ku buhanga bw'ibyuma Alfred twese timu yose twafatanyije gutegura iki kiganiro reka mwese tubabwiye tuti amahoro y'Imana bane namwe ijoro ryiza.